mwana wanjye regekazi dano maje kukwereka hose imitungo yanjye nabashakiye kugira ngo izabatunge. Uranyumva neza? Je ntago mbanyeho neza n'imiryango kandi ibyo nabashakiye no kugira ngo mubifate neza wowe na Tom. Kandi ka Tom urabona kacyari gatoya ntago nakabwiye ati ngwino nkweke imitungo yanjye ntabyo azi abantu umwana bagiye kwikina amabiye tumaje kuba gakumi. Ejo ndushobora kuba washaka tumaje gukura. Urumva ntago nta wundi muntu nakwizera nabibwira niwe mwana inkumi nsigaranye mfite nta nundi nakabaye ndimo ndereka ibyanjye mfite imitungo myinshi kandi niwe ngomba kwiyereka ko niwe mukobwa mfite mukuru. Maze rero imitungo yanjye yose nkuko nayikweretse ugomba kuzayitaho. Ifirema mfite amashyamba mfite n'ibindi bintu byinshi nzakwereka. Maze rero ugomba kuzitaho nk'umwana w'inkumi kuko ejo ejo bundi ushobora kuzashyingirwa igihe nzaba ntagihari. Ariko papa nawe urankiza abasaza rwose murankiza. Uravuga ngo ibintu byo gushaka urabona ndi umuntu mukuru wo kujya gushaka reka rwose. Ego komana yanjye nyako namushatse afite imyaka 17 ubu se ntitwaye dusazanye. Umva ugomba gufata inshingano kuko urakuze ndetse ukita kuri Tom ndetse tugeneye kukwereka n'ahandi hantu hari indi mitungo yanjye ukazayikurikirana yose nkuko biri mu nshingano. Abantu wanzanye ni kure rwose. Ni kure ariko nta kibazo nanje kukwereka ubutunzi bwanjye naguze kandi nabwo bwanyu nk'abana banjye. Ntago rero nakomeza kububyika gutyo mwibereye mu rugo ntabashije kuhabereka hari igihe nazaba ntaciriho ibintu byanyu bikazaribwa n'abandi. Dore aya mashyamba kuyabona reba hari ya ruguru ko habona hari ya mu gikombe hariya birakomeza bikazamuka bikazenguruka. Urabona hano hejuru ko hameze hagoreye gari urahabona ugatambika hirya ukagenda ukazamuka ruguru ku muhanda aho hantu hose nahanyu. Urumva ntaga mvuze ngo nahanyu none ariko igihe bibaye ngombwa uko nzaba ntagihari uyu ni umutungo w'ababyeyi banyu sibyo. Nubwo ubona ari kure hano hasi ni ku mazi nahaguze kugira ngo tujye tubona amashyamba yo kubaka. Hari abantu benshi bakenera ibiti nanjye ubwanjye kugira ngo nzabashe kubakira ya famu yanjye nasanze kuzabona amafaranga yo kugura ibiti ntazayabona bituma ngura ishyamba. Ubwo rero niyo mpamvu nari nkuzanya ahantu nubwo ari habi kugira ngo hamenye igihe nazaba nibereye nk'ahandi nawe ujye uhakurikirana nk'umukobwa mfite mukuru mu rugo. Ibintu biracyahari hari n'ahandi ntari nakwereka. Tumanuke nkwereke n'undi murimo w'amasaka mfite muzajya mukuramo ifu y'igikoma.
sha ntabwo byoroshye mu izina ry'Imana. Niko se giko meze bite wowe kutavuga urabona ibintu koko hano ese n'ukuri ubu mama nagazwe nabaye umuhungu koko undi umuntu w'umusore koko Imana ako yaba uri n'umukobwa usu koko reba umuntu w'umuhungu mu gito naje saa 11 ndi kumesa Yes nakwiganya Tom aha ese mfite bishiki byanjye ibine byose yabyuzuye mu rugo ako nibyo birasiga inzara ibyo byaratese birabira aho ngaho ngo ningiye mugabo mu rugo ubu koko mbere zagenze misa none ngicyanyi nzakigeramo ryari waratatse umugozi umse narambagiza ndakanyemera nirwa mesamo hano zashaka ahantu hatari muri kino cyaro nimba numva nashize nayaza agahanga kahiye n'intaha bamuturyo dukeya mu iki cyaro we ugiye gushaka akazi mu mujyi nakora kahe se ako kumeze nk'ako wirirwa ukora ngiye navuze ko nzaba umusitari hariya nkagenda nkaba umusitari ubu njye nahagenda nkirirwa mesa ngiye mu baki hari kareka ese uko ubikora nta n'igihembo bari buguhe ibyo wunguka ko nyine nuko nubaha mama ese rero wabikora bikaguha amafaranga cyo koze hari umutipe bita Janvier ukora i Kigali aza yambaye urukweto rw'izinaha na bya birinete bimwe bingana n'umusozi asa neza kabisa ubona akeye gikara abantu baba baragafashe kandi yarambwiye ngo akora ahantu ku mubosi ngo yoza imodoka arari zamu nukuri yoza imodoka mwa nk'ukuri yoza imodoka n'umuzamu ariko yarambwiye ngo arya neza ibintu by'inyama ifi nose nk'ifi nkanjye sibyo kumva ko bayiroba mu mazi cyakora indagara zinaha turazibona hari ukugibyo buryo ukarara ku nkoni nuko Imana n'umugongo wahagendera baranakubitwa se cyane ibyo nibyo nanze aho nabereye mu rugo ntibigeze bankubita rwose pe ndabona ubyukiye mu turimo iki gitondo nese nabikoze n'inde wabikora njye umukobwa uri hano na Tom nta kintu yagufasha bari twirirwa oya Tom ni umwana kandi n'umusore nta musore ukora imirimo wakogesha akabitavanga ajya kwisana akagire vuba ahubwo urabona ko ashaka kwimera n'igikoma wabigenza gutya ozi uko nshobora akundi nyine jya ubikora nese ko ari we mukobwa uri hano mu rugo kudusuye mu gitondo se sha ubungubu nyine ntabwo nari nje kubasura ntabwo ariko nabwiye mama ariko nyine nari nje kubasura namushye ko ngiye ku ishuri kugira ngo mbone uko nza kubasura ubwo se nabimenya ntabwo ari bukumirere nabi ntabwo yabimenya ndavuga ko mvuye ku ishuri nese bwabimenya gute ahubwo se mwe ko mutajya mudusura ego mana na mama wawe uri hariya siko muhura akakureba nabi ukagira ngo wamwiciye sha nanjye mama yaranyobeye sinzi impamvu pe ako towe wambabariye nihangane nyine nakundi koze vuba ukamuhereza papa wawe se yagiye he ahantu yaragiye hano hirya leta agaruka se ndagenda ntamusuhuje ra wasanga ari we yagarutse mwana wazanye se nkagufasha turimo Keza nta kintu wakora Keza Keza cyawe nta nubwo usuhuza nyoko rubi ntabwo kunsuhuza uraho sha amakuru yawe wageze hano uteze nyine nari nje kubasura uwo bacehe mama wawe namureke ko ngiye ku ishuri sha ugira ugenda nyoko ntabwo namucyana noneho yahatwika dore ko twari igisasu ntabwo yabimenya ntabwo yabimenya
wigira ibanga aramutse abimenye ntago namukira dore angeza haga noneho ego komanere Nese mwe mwazaje kudusura se sha mama wawe ugira ngo yankundira sha ntako ntamugize nyoko ni sasu ryibereye aho ngaho rwose cyokora mujye musurana nk'abana ariko nabwo mubigendemo neza ko mama we ntago ari umubyeyi mwiza ni mushiki wanjye ko yarananiye rero mbibona nanjye mama nanjye unayewe ko nabi sha mujye mwihangana musurane namwe ntimuzagire urwango nk'urwanyo ko dore yarananiye nubwo ari mushiki wanjye ujye usura ababyara bawe muganire ako mujye mwitwaramo neza nyoko atazabimenya abimenye byaba ibindi bindi ntabwo yoroshye ese shaho ugiye ngo byamukundira ntabwo byamukundira dore nyoko rwose ntabwo aba tworoheje ahubwo wewe ujye ureba uburyo wamucika ariko nabwo ubigenzemo neza kuko abimenye yakwivuna nawe ntabwo yakorohera sibyo we ureba nanjye ubu ntabanyoroheye ubwo se uko kamusanze mu byagenda gutya ntabwo ni ikibazo kuko mama nanjye hari igihe murangana bitoroshye nuko rero nese ubundi buriya mufiki sha ibintu dupfa ni byinshi mama wawe agira ishyari akunda ibintu aba yumva ko ibyo mfite byose byabibyiwe kandi twaragabanya imitungo ababyeyi badusigiye nishakira iyanjye uko meho n'ibyo papa wanyu yamuhaye ariko byose abashaka kugira ngo abyikubire n'ibyanjye gusa abana banjye bazabaho gutya ndikaze mwana wanjye cyaho reka mbabwire mfite mushiki wanjye umva ubu bavuga ngo haduye ni umugome iyi mitungo mfite ubona anciye urwaho yahita ndangiza kandi namwe ubwanyu ntabwo yabababarira mujye murya akagabuye ntimugakurure inda dore ibyo mfite ni byinshi nimwe muzabirya rwose mujye murya akagabuye murya ibyo nabashakiye ubugome afite mutamugendeye hafi yabarangiza imitungo arayifite ariko ntanyurwa habe namba ni ukuvuga ngo rero mucunze gato mwese papa ubundi atwangiritse ni ba bantu batanyurwa n'utwo babonye ukurikije imitungo afite n'uburyo nabonyemo imitungo ntabwo bimushimisha ashaka kwikubira hari ibyo umugabo yamuhaye hari ibyo twagabanye afite ariko arashaka byose kubitwara ntabwo yishimiye rero yuko twagira ibyo tugeraho dore nawe wirengeje nyoko nanjye ubwo urumva ko aranyototera ashaka kuba yankuraho ankuyeho namwe kubakuraho ni vuba vuba gutya uranyumva mwana wa ugomba kuziyitaho neza dore basigiye imitungo ihagije basigiye ibintu byinshi bizababeshaho dore nawe uhangana n'isi ugomba kuzitwara neza kugira ngo namwe mutazankurikira abana banjye uranyumva dore ngewe ndimo ndicikira nigendera urumva uzareberere musaza wawe mwitware neza dore mushiki wanjye nta nkunze dore ntimugeze gutya uranyumva dore ndimo ndagenda ejo namwe mutazagenda nk'uko ngiye kugenda ugomba kwirinda uranyumva iguguna urutiyo totera isuka uranyumva
nawe ugomba kuzitwara neza. Imitungo mbasigiye mugomba kuzayireba namwe mukazayitwaramo neza, muzakundane maze ntimuzamarane, namwe muzabe umuryango mwiza, maze ibyo mbasigiye byose muzabyitwaremo neza. Urumva bana ba, mugomba kuzitondera uriya nyogosenge wanyu, dore niwe ngeze utya abana ba. Urumva, maze rero mujye mukora imirimo yanyu mudasigana kandi mwitware neza. Urumva, dore ngewe ndarembye ndigendeye, maze rero ibyo mbasigiye muzabikoreshe neza, ntimuzamarane bana banjye, namwe muzabe umuryango mwiza w'ubana kandi ukunda. Aho rero mujye mu mirimo yanyu, ngewe mube mundetse mbe niruhukiye, kandi mujye mugenda mushishoza, dore ntawe uhangana n'isi. Muranyumva bana ba? Bana ba, ngewe gikazi, wowe na musaza aho ngaho nimuce mugende mujye gushaka amazi, mugire icyo mukora, namwe mwaje kwibeshaho. Murumva bana ba? Humura papa, ntawe uri buke humura, ntabwo Imana yakemera ko dusiga. Humure bana ba, icyo nababwiye ni ukugira ngo muce akenge ntaho ndajya, ndagira ngo mubanze mumenye aho muri bana banjye. Ntabwo nagenda ntabasezeye bana ba, muhumure. Papa reka mbe mbwiye Tom tujye gushaka amazi yo gukoresha imirimo. Ngaho nimugende bana ba, kandi mujye mugenda mwireberera. Ngaho muhaguruke mugende.
wihangane n'ukuri kw'Imana kandi ukomeze ukomere sibyo wikita ku bintu byakubayeho umenye ko papa wawe nubwo yagiye ariko aracyabari hafi sibyo kandi arabakunda kandi natwe turahari n'inshuti zawe sibyo mwakoze kuza n'ukuri kw'Imana turahari kandi tuzakomeza kukuba hafi sibyo komeze wihangane ese ugika papa wabuze icyamwishe wapi cyane kwihangana ntabwo bari bashya mwese baho komeze gukomera kandi wihangane wowe ikintu ugomba gukora ugomba kumenya ko ari we muntu mukuru wasigaye ukita kuri musaza wawe Tom aragukeneye sibyo kandi ntuzite ku bantu n'amagambo yabo uzakomeza ukora inshingano zawe nka mushiki we sibyo gukomeza kwihangana ubashe gukomera wihangane ushyire mu nshingano ibyo papa yawe byose yasize akubwiye gerageza wihangane n'ukuri kw'Imana sibyo gerageza ukomere ugerageze nyine wirengagize ibyabaye kuko imbere ni heza ukomere kandi ukore cyane sibyo tumaze iminsi tutabona uza ku ishuri tukibaza ikintu wabaye ntabwo twari tuzi ko wagize ibyago ariko twarabimenye nyine turavuga ati reka tuze tukube hafi tugukomeze kuko ibi bihe ntabwo biba byoroshye sibyo gerageza ukomere kandi wihangane wumvire mushiki wawe ibyo akubwira yige kandi ntuzajye mu biyobyabwenge uradufite urumva ushaka tubaza turahari kandi turahari n'inshuti zawe komera n'ukuri kw'Imana sibyo wihangane wihangane birababaje ariko gerageza nyine wihangane sibyo nk'umuntu w'umugabo umwumvire kandi ujye umugira inama mushiki wawe umukomere nyine mufatanye gutera imbere sibyo mwihangane bibaho nawe natwe dushobora kubabona turi hano inshuti zawe komeze wihangane kandi yumvira ibyo mushiki wawe akubwira ntukajye umusuzugura ni we mugabo papa wasize ari we mugabo nawe ujye umuyoboza umukure muzabagabo sibyo biraryoshye nubwo ari cyane ariko si ibyo ko ariko se kuwa gatanu se wagiye ku ishuri ntabwo mwarahombye mwe mutaje habaye iki muza Merci yakubise animateri ko byari birenze byari bikaze ngo byatangiye gusa ntabwo abayobozi babiganye animateri yaje abwira Merci ngo atebeze Merci arabyanga animateri amukubise cya gikoni cye Merci babarajwekanya aramukubita ba prevu barahura mbega yari muri komeye cyane gusa ntabwo bamwirukanye baramwirukanye yari buzaraje yari buzaraje kuko njye numvaga bakamufunze rwose umunyeshuri utinyuka ariko Merci amaze iminsi yarananiranye yarananiranye nanjye umunyeshuri wasakuza ariko barambwiye ngashaka kunywa n'ibinyabwenge Merci njye nshobora ko ariwe nabonye ari kunywa itabi ari munsi y'ikiraro wasanga ari nawe uriya muhungu usinyemye ntayisinye simushyira amakenga ntabwo bapfa kumwizera sha mubuze ibyo ngibyo ndibuka none se amakuru ya gikazi amakuru ya gikazi nanjye nta kintu nyazi kuko ndamutse ngiye mama yanyica none se mama wawe yanze yuko usubira kwa gikazi yego yarabyanze mama wawe ni umusirimu byahatari ubundi muri kiriya cyaro waba ujya gukora iki shange gikazi ndamwikundira kandi ubwo wowe wicuza ko nyine mama wawe yumva bitamuri ariko cyakoze aritonda umwana ugira disipurine sibye nyine mama waramwanga kimbabaza nuko ahura n'ubuzima bubi kandi akenshi ari mama urugiramo uruhare
byibuze se nimba mubikeneye ko iwanyu muri abakire nta kintu mubuze mwazabavanye mu cyaro mukabatuza namwe mu mujyi nk'aho mutuye ukajya ubona nuko nyine mujya yego mama yanyicara umva yego yaragiye no kuhasohora muri iriya nzu nyine yarabwiye nyuma y'iminsi 3 bazabe bagiye twavuye ejo bundi. Byagenze bite? Nyine twaragiye nyine kuko iriya mitungo ngo ni yacu, iriya nyine iriya nzu barimo ni mama wayizunguye, ni yacu nyine. Ni yanyu? Ubwo se muri kumva abagikazi bazaba hehe? Mama yaravuze ati bagenda bakangara ku muhanda n'izindi bobo zose. Mama ko numva ntazi bye. Kumbe nuko ateye. Abakire koko baragenda bagakira barangiza bakitesha abakene pe. Akusumani wanije telefone nkahamagara mu rugo. Zikushinyagura mana. Layi telefone yanjye ira battery yarahinze kumukameze. Saka kantu ubundi usubukara kora. Iminsi ndi gupanga kugura kandi ga telefone kazi nyungu. Uzagure telefone nziza. Umuriro marama amasegonda 2. Byari bimeze neza ariko. Ibintu byagendaga nabi. Akamacu se karowe mu kanya urakabona uti. Iriya yo ndayifana imbere cyane. Si bro. Ye mfite ubwa bwa mama wawe. Naza agasanga turi imene cyose nari utwivugane mana. Akari kana kibazo nese kuko twe hano nta kibuze. Cyaze muri abakiri ngiye numiwe. Ibintu biba bihari nyine. Mzata ngiye numvaga skura tipe bakuvuga. Avuga ati se aragira iwanyu ngo marebe ukuntu ameze. Ko ndayibonera. Wajya gutwumva utaratubona. Hakura habona. Ntacyo mubuze. Nese muratinda mbakorera agakawa. Azikireka nimba ari raviri bwatinde kuko ngiye mfite pati mu kanya ngiye kujyamo, ubwo rero ntabwo natinda hano. Reka ugize ngo se ngiye sinaringiye. Twabashimiye bandi imineke mwaduhaye, nangiye kujya kureba umupira haruguru kuri sale. Nangiye kuyakira. Bro bye. Sauza nari. Shake iwanyu muri abagome. Kamubwire sibye no kuba abagome nawe uri umugome. Njyewe ubona ngo papa apfe nimurangiza ntimuza no kudufasha gushyingura. Njye ntabwo ndi umugome bigezaho. Nagerageje gushaka uko nza muri abagome ntuzongeye no kuba inshuti yanjye na rimwe. Nise nari kuza gute kandi mama atabyemeye. Francis umva muri abagome gusa si yanza nanjye nataha bikaba ikibazo. Muri abagome kandi ntuzongere kuba inshuti yanjye n'undi munsi. Mbese unibagirwe ngo nigeze inshuti yawe. Oya ntabwo wabikora. Umva ndakubwiye ngo kanyizende. Rega mama maze inshuti koko. Inshuti zose ziranyanze kubera mama. Nese gikatwaza none nawe urantaye.
gikaze nabyize ukuntu marire kuri ndiye amanyama amakaroni amafiriti reka genda sinakubeshya ababaye ucecetse nkabanza nkakubwira ukabona kumbaza narebye televiziyo mva nisanzuye nyine mu buryo muzi ko naho hano ari abakire uzi ikizuba afite cyihorere ndakubaza ngo ni kwande ni kwa keza ngo kwa keza ariko uzi ko nsetsa papa ajya gupfa yavuze gutya ariko to uranze urananiwe reka nkubwire ngewe ariko mvuye umva ndakubwiye ngo ibyo ngibyo uri kwigira uraza kumbona urandebera di ariko Tom noneho ko yaryamiriye habaye iki Tom ariko mana nyagasani ubwo wabyutse ntabwo uri kunyumva Tom tambwira ko byarangiye we mana we Tom ayiwe tambwira ko birangiye Tom we ariko mana we nzajya bindangiriye we ayiwe ubwo wakangutse ukareka kunyinisha we ayiwe mana we mana we amajije gukura urumva nta wundi muntu nakwizera nabibwira niwe mwana inkumi nsigaranye mfite nta nundi nakabaye ndimo ndereka ibyanjye mfite imitungo myinshi kandi niwe ngomba kwiyereka ko niwe mukobwa mfite mukuru murya kagabuye ntimugakururinda dore ibyo mfite ni byinshi nimwe muzabirya rwose mujye murya akagabuye murya ibyo nabashakiye ubugoma afite mutamugendeye hafi yabarangiza ubwo rutiyototera isuka uranyumva nawe ugomba kuzitwara neza imitungo mbasigiye mugomba kuzayireba namwe mukazayitwaramo neza muzakundane maze ntimuzamarane namwe muzabe umuryango mwiza maze ibyo mbasigiye byose muzabyitwaremo neza urumva abana mugomba kuzitondera uriya nyogosenge wanyu dore niwe ngeze utya abana urumva maze rero mujye mukora imirimo yanyu mudasigana kandi mwitware neza urumva dore ngewe ndarembye ndigendeye maze rero ibyo mbasigiye muzabikoreshe neza ntimuzamarane bana banjye namwe muzabe umuryango mwiza w'abana kandi ukunda akomana nyagasani ko wewe wemeye ko papa nsiga na Tom akaba agiye imitungo si ikintu mva ndaje nigendere kuko bino bintu mbigumyemo ntazabigwamo ndaje ngende narongera uko nzabona Imana ikuzi
Eba. Sha noneho umuhanda ubona wirabuye kabisa. Ubundi ahantu nsanyagamo buri mari. Nakamfasha basi mari gufata nk'abantu nka babiri. None kuva mu gitondo habe n'umuntu umwe ndafata izina ry'Imana. Nabaga ndi kwifunguza isa imeze neza. Mitamva mu cyama njya kuryoshya mu mujyi. Umuntu ambara mara nyine akavuga ati umuntu umeze neza ko duhabe. Baba we. Zinyumeho wallahi. Kabumeni.
yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. What's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Just open up. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Just open up. Don't be scared. I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad. Cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you're gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.